Umunsi umwe imbwa yarakugendeye ijya gushaka ubuhake ku ngwe. Ingwe irayibwira iti: "Ko imbwa mukunda amagufwa, naho twe tukayazira, ntaguhakane?" Imbwa irayisubiza iti: "Impamvu duhekenya amagufwa ni uko tutabona inyama. Mbonye inyama, amagufwa se kandi ni abanyashakaho iki?" Ingwe iti: "Genda ujye wirinda amagufwa, inyama nzajya nziguhahira." Nuko iremera, birabana. Bukeye ingwe ibwira imbwa iti: "Umuja ni icyo akora, abana banjye ngaba, ujye ubanderera. Nimpiguka ubanzanire bonke, ninjya guhiga usigare ubarinze, ubakinisha, boye kugira irungu. Kandi nongere nkwibutse, uramenye ntuzagire igufwa uhekenya, ritazanyicira abana." Imbwa iti: "Nzagenza neza uko ubishaka." Ingwe iramukana umuhigo iragenda, imbwa irya inyama nyirabuja yayisigiye, inakinisha ibibwana. Ingwe ihigutse iha imbwa umuhigo, iranayibwira ngo izane abana bonke. Imbwa izana ikibwana kimwe, kirabwaguza, gihaza igisubizayo, izana icya kabiri, kirangije izana icya gatatu. Ingwe irishima cyane. Imbwa ikarya inyama, amagufwa ikayata ku gasozi. Hahita iminsi bigenza ityo, hanyuma ingwe ikajya itaha ubusa, inyama zirabura, imbwa irasonza. Umunsi umwe ijya guhiga kure, imbwa inzara iyirembeje ijya aho yajugunye amagufwa, yegura igufwa rimwe irahekenya, kogoco kogoco kogoco, igiye kurimara akabaru karataruka ngo du, kikubita mu jisho ry'ikibwana cy'ingwe. Imbwa nayo izirikurikiye isanga icyana cy'ingwe ijisho ryaturumbutsemo, kirasambagurika. Yarushya ibaza, igica umutwe, irawuzika, agahimba irakivonora, yicariraho. Ingwe ihigutse ihamagara abana ngo bonke, imbwa izana icyana cya mbere, kirangije izana icya kabiri, hanyuma isubizayo icya mbere, ku mubare bishyika bitatu. Ingwe irishima ngo umuja wayo arera neza. Isubiye guhiga, imbwa irasonza, maze iribwira iti: "Igufwa rijya kwica umwana w'ingwe ni uko narihekenyeye hafi. Noneho reka njye kure ndihekenyereyo." Irarijata, iriruka, ijya hirya y'umusozi, iraryahuka. Igiye kurangiza yumva ngo du, imenya ko hari ikibaru cy'igufwa kigiye kwica ikibwana cy'ingwe. Yirukira kubura hejuru, igeze aho ikibwana kiri isanga kirasamba, igica umutwe, irawutabika, agahimba irakamira, maze yiyicarira hasi. Ingwe iza guhiguka, ihamagaza abana bayo ngo bonke, imbwa izana icyana gisigaye kironka, kirangije irakijyana, igeze hirya irakigarura kironka, igisubizayo, iragikanda kiraruka, irongera ikigarura ubwa gatatu kironka, igisubiza mu ndiri yacyo. Ingwe irishima ngo abana bayo barabyibushye. Bukeye ingwe ijya guhiga, imbwa ibonye amagufwa ayigarana ku zuba, iribwira iti: "Icyica abana b'ingwe ni uko nyahekenyera hafi, ndenze imisozi ibiri nayahekenya ntibigire icyo bitwara." Ibatura igufwa, igenda yiruka, irenga imisozi ibiri, ibona umwobo w'inyaga, yinjizamo ikinwa, irahekenya, irahekenya, igiye kurangiza yumva akabango karatarutse, kayitsibura ku murizo, gahorera gasanga icyana cy'ingwe. Imbwa ivumbuka mu mwobo, itumva itabona, kibona mpamaguru, kibona mpamaguru, ngo igere ku ndiri, isanga icyana cy'ingwe kirasamba, ijisho ryanobotsemo. Iti: "Bite se kandi ko ari iki cyari gisigaye? Ingwe niza ndayikikane." Imbwa iragihuhura, irakirya, itaburura n'uduhanga yatabye twose iraduhekenya, irangije ifashamo, yiruka igana mu bantu. Ingwe ihigutse ihamagara imbwa ngo uyizanire abana bonke, iraheba. Ijya kureba mu ndiri, isanga hayihamagara, iti: "Imbwa yampemukiye." Ikubita izuru aho imbwa yaciye, irashogoshera. Imbwa igiye gukandagira munsi y'urugo rwa mbere, yumva ingwe yayisatiriye, ikaza amaguru, yitura mu rugo, isanga umupfumu wicaye imbere y'umuryango afite impinga. Ati: "Nyabona wa mugabo we, mpisha ndapfuye." Umupfumu ati: "Tambuka ujye mu mbere." Imbwa yinjira mu nzu, irabukwa umutiba munini cyane mu mfuruka ya ruguru, ibwira umupfumu iti: "Nterura unjugunye muri uriya mutiba." Umupfumu ayijugunyamo, arangije yigarukira mu irebe ry'umuryango n'impinga ye. Ako kanya ingwe ihashinga amajanja, ibaza umupfumu iti: "Ntiwamenyera aho imbwa nari nkurikiye yerekeye, ko yamariye abana?" Umupfumu ati: "Simbizi." Ingwe iti: "Ubanza ntakiyibonye, ndagurira menye uko nzayica." Umupfumu yegura imbehe ye, inzuzi arazikabukira, ati: "Urayishe ntibihagaze, urabe wumva mutima muke wo mu rutiba." Ingwe iti: "Nzayitsinda he?" Umupfumu akaba azi ko bazamara urubanza vuba, ati: "Uzayitsinda ku mayezi babaza inka, aho urabe wumva mutima muke wo mu rutiba." Ingwe iti: "Ariko mutima muke wo mu rutiba uvuga ninde?" Umupfumu ati: "Ni izi nzuzi mbwira." Ingwe irikubura, iragenda, ijya mu bihuru byo hafi y'urwo rugo. Bukeye babaga inka, bayitsinda mu rutoke. Imbwa yumvise akuka k'amayezi, biyanga mu nda, ibwira wa mupfumu ngo ayikure mu mutiba ihumeke gatoya. Umupfumu arayisubiza ati: "Nta matwi wari ufite igihe baragurizaga kukwica?" Imbwa iti: "Sinzarenga irembo, nkura muri uyu mutiba." Umupfumu ayikuramo. Imbwa irinanura, ituma izuru hanze, agatima kararehareha, ihagarara mu muryango, ireba hanze, yumva irashishwe, isubira mu nzu. Umutima uyanga mu nda, iratirimuka, igera mu rugo, iramoka iti: "Ningwe, ningwe y'ingore, iyo ngira umuhoro wanjye!" Isubira mu nzu yiruka. Naho ingwe yabunze mu rutoki hafi y'amayezi, ntiyakoma. Imbwa agatima karanga, kararehareha, iraturumbira, iragenda, igeze mu bikingi by'amarembo irashishwa, isubira mu nzu ivuga kwa kundi ngo: "Ningwe, ningwe y'ingore, iyo ngira umuhoro wanjye!" Ihubukamo, iragenda, igera mu ibagiro, yinukiriza amayezi, ibonye havuye amahoro, iti: "Nta cyago kigihari." Isubirayo igira ngo yitonde ihunahune aho babagiye. Ingwe iritunatuna, iyisimbukira ku gakanu, irayica. Si wahera hahera mutima muke wo mu rutiba. Umutima muhahano ntiwuzura igituza. Urujya kwica imbwa ruyiziba amatwi, amatwi arimo urupfu ntiyumva.